Bakunzi ba filime yaciswe Agahinda k'Imfubyi, ndagira ngo mbabwire ngo kuri uyu munsi wa none ibintu bikomeje kuba byakomeye cyane, aho nakubwira ngo ubu ngubu tuvugana John bamushize hanze, aho uwo tuzi nka Derek aje kuba yavuga ibya John byose, aho John yaramwishe. John aravuze, aramurebye, amurebana igitsure, aho avuze ati: "Uyu mwana yaba agiye kumenera umuceri." Ese uratekereza, wowe tubana umunsi kundi hano kuri filime yaciswe Agahinda k'Umubyeyi ndetse n'Agahinda k'Imfubyi, ese uratekereza biri buze kuba byagenda gute? Ese John uyu mujinya afite uri buze kuba warangira gute? Ese biri buze kuba byagenda gute? Ndagira ngo nkubwire ngo wowe tubana umunsi kundi, gatanu ku kandi, hano kuri filime yacu, ese uratekereza biraza kuba byagenda gute? Ese biraza kuba byarangira gute? Ndagira ngo mbwire ngo mwe mwese tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu ku kandi, ese uratekereza ari ibiki? Ese uratekereza biraza kuba byahererera hehe? My friend, ibintu bikomeje kuba byaba byazamo agatogo, ibintu bikomeje kuba byajya ku yindi step twebwe tutari twiteze ko bishobora kuba byageraho, kuko niba bigeze aho John, aho nakubwira ngo umusore wacu ngo ni Derek atangiye kuba yatinyuka John, akamubwira n'uburyo muzi uburyo yamutinyagamo, aho yavuze ukuri kose, avuga ko ari nawe wavunnye mama Derek. Derek, my friend, yashize ubwoba, yashize ubwoba. Icyo nakubwira cyo, burya iyo wirukanye n'imbwa ukayimara ubwoba, kandi wirukana n'umugabo ukamumara ubwoba, umuntu wese, ikintu cyose wirukana ukakirukana igihe kinini, ukimara ubwoba, kuko nyine aba yumva nyine ko n'ubundi ni hahandi numufata uri buze kuba wamuhemukira. Niyo mpamvu iyo wirukanye umuntu cyane uba umumaze ubwoba, ni hahandi ahita atangira kuba yumva utanamukanga, akaba nubwo yagutinyaga ukabona atangiye kuba yagutinyuka. My friend, ibi bintu ni ibintu bijya bibaho muri ubu buzima bwacu. Ariko se uratekereza biri buze kuba byagenda gute? Se biri buze kuba byarajya gute? Ndagira babwire ngo wowe tubana umunsi ku wundi hano kuri filime yacu iswe Agahinda k'Imfubyi, uratekereza biri buze kuba byagenda ute? Gusa byo nakubwira ko umukobwa wacu ngo ni Kazuba amenye amakuru ko byose byose umusore wacu amaze igihe akora ko byari order ituruka kuri John. Biramutunguye cyane, aravuga ati: "Ese burya umukunzi wanjye nkibaza impamvu yankoreraga bino bintu, naho ni mission, ni nka mission yari ariho," kuko bari baramuhaye order yo kuba yakundana na Sine, murabizi neza. Ariko se uratekereza Jackie ndetse n'umukobwa we ko bakomeje kuba bagira ubwoba cyane? Jackie murabizi ko amaze igihe kinini asa nk'umuntu uvugishwa, asa nk'umuntu nyine ubona ko ibintu byo kuba nyine papa wa Kazuba atangiye kuba yatuma avugishwa cyane. Uwo papa Kazuba, abantu tujye tubana mu gahinda k'umubyeyi, mumuzi nka muganga, ariko hano yaje na hano tukaba tumuzi nka papa Kazuba. Ariko urabona ko ibintu bigenda bitandukana uko bigenda bihindagurika. Ese uratekereza hano ho ari ibihe bintu bigiye kuba byakomera cyane ku rwego rwa rundi natwe tuvuga ati: "Uyu munsi wa none ibintu ni insazi"? Ariko ndagira ngo nkubwire ngo wowe tubana umunsi kundi hano kuri filime yacu, twabanye kuva filime igitangira kugeza none, ese uratekereza ko ibintu bikomeje kuba byakomera cyane ku mpande nyinshi, ngaho ku ruhande rwa Jackie, ngaho ku ruhande rwa nde? Ubona ko ibintu biba byabaye agatogo, ibintu biba byabaye bibi cyane kuri rwa rwego natwe tureba tukavuga ati: "Ese biraza kuba byagenda gute? Ese biraza kuba byarangira gute?" Ndagira babwire ngo wowe tubana umunsi ku wundi, gatanu ku kandi, ese uratekereza biri buze kuba byagenda gute? Ese biri buze kuba byarangira gute? Ndagira ngo nkubwire ngo biraba ibyuya ntibibe amaraso hano kuri filime yacu, biraba ibyuya ntibibe amaraso. My friend, ese uratekereza ari ibiki hano kuri filime yacu? Aha niba ibintu bigeze kuri ya step natwe tureba tukavuga ati byange bikunde ibintu bigiye kuba byakomera, bigiye kuba byakara kuri rwa rwego natwe tubireba tukumva natwe biduteye ubwoba cyane. Ese uratekereza ari ibiki? Ese uratekereza biri buze kuba byarangira gute? My friend, biba ibyuya niyo amaraso hano kuri filime yacu. Kankubwira ngo niba tubana hano kuri iyi filime yacu utarakanda kuri subscribe, mwibutse kuba wayikandaho mu ba mbere kugira ngo tujye tuganira mu kiganiro cyitwa Tuganire Show. Murabona ko iyi filime irimo iragana ku iherezo nayo, mwitegure na filime nshya tugiye kuba twabagezaho. Kandi mbishimira mwe mwese tubana umunsi ku wundi, gatanu ku kandi, mwe mwese twabanye kuva filime igitangira, muri ab'ingenzi kuri twe cyane kugeza kuri uyu munsi wa none. Iyi ni filime nziza cyane irimo inyigisho ku bantu baba bayikunze bakayikurikirana. Ese uratekereza biri buze kuba byagenda gute? Ese biri buze kuba byarangira gute?